Kubasuhuza tunawe kaza kubaryanko na TV dukora kuri murandasi mu buryo bw'ikoranabuhanga rya YouTube. Iyi televiziyo ni urugaga nyarwanda ruharanira igihango cy'igihugu RMP baryankuna. Uyu ni umwanya w'amakuru. Aya none mukamugiye kwegezwaho na Njyewe Sandra fatanyije n'abagenzi banjye Mucyo Didier na Murenzi Honore. Ntimujye kure tubahe ikaze. Murenzo tugeze ingingo nkuru ya makuru yacu agaruka mbere ko twimbika. Sandra, amakuru yacu agizwe n'izi ngingo z'ingenzi. Byinshi mu mavugura mu buyobozi bw'abaryankuna. Nta mpanga kasi yavuye mu kanama gakuru agasimburwamo na Dr. Umuhoza Mary. Ubuvugizi Mutabazi Ferdinand wo muri Green Party yaburiwe irengero ashize iminsi itatu. Twayobotsa ko iri shyaka Democratic Green Party ari irya Frank Habineza wigeze kwiyamamariza kuyobora u Rwanda muri 2017 aho yaherekeje Kagame mu matora. Mu yandi makuru, leta ya Kagame ikoresha itekinika yahaye akazi Tijani Tiam uzwiho kudakozwa itekinika n'ibisa naryo. Aba bantu bazashobokana. Aba makuru arambuye ni mukanya. Amakuru yacu tuyatangirira ku mavugurura mu buyobozi bw'abaryankuna. Nta mpanga kasi yavuye kanama gakuru agasimburwamo na Dr. Umuhoza Mary. Kuri 22 Ugushyingo, inama idasanzwe y'urugaga nyarwanda ruharanira igihango cy'igihugu RMP baryankuna yarateranye hifashishijwe ikoranabuhanga maze ivugurura inzego, ishyiraho abayobozi bashya ndetse inahindura imyanya bamwe na bamwe mu bari bayisanzwemo. Mucyo. Sandara mubari basanzwe mu myanya bagezweho n'izo mpinduka twavuga nka bwana nta muhanga kasiye wari usanzwe mu kanama gakuru k'abaryankuna wamanutse gukorera muri komisiyo y'itumanaho n'itangazamakuru. Dr. Umuhoza Mary wari umuyobozi muri komisiyo y'imibereho myiza akaba yazamutse mu kanama gakuru na bwana Ndabarinze Mugabo wavuye muri komisiyo y'ububanyi n'amahanga akagirwa umuvugizi w'urugaga rw'abaryankuna. Usibye uku guhinduranya abayobozi bari basanzwe mu nzego, inama idasanzwe ya biro politiki y'abaryankuna yanemeje ko kuva ku kanama gakuru ukamanuka kugeza muri komisiyo hose hazajya hayoborwa hakurikije uburyo bw'imiyoborere y'inyabutatu ariyo mu Gifaransa bita triumvira. Murenzi, wamfasha tukabwira abadukurikira uko muri urwo rwego abayobozi bari mu myanya. Dutangiriye ku kanama gakuru kagizwe na bwana Mugenzi Emmanuel, Dr. Umuhoza Mary na bwana Gashumba Gerard. Nyuma y'akanama gakuru hakurikiyeho ubunyamabanga bukuru bugizwe na bwana Kayina Murarambere, bwana Karemera Honore na bwana Mizero Piero. Urwego rw'imari rukagirwa na bwana Dusabe Maurice, bwana Mushakamba Jerome na madame Dukuze Lucie. Bwana Ndabarinze Mugabo akaba ariwe wagizwe umuvugizi w'urugaga. Abayoboye komisiyo y'itangazamakuru n'itumanaho ni bwana Ntamuhanga Kasiye, bwana Byamukama Christian, madame Mutimuke Constance. Komisiyo y'ububanyi n'amahanga yo iyobowe na bwana Nkubito Nicolas, bwana Rukundo Paul, madame Wase Mariam. Tugeze kuri komisiyo y'imibereho myiza iyobowe na bwana Rukundo Paul, bwana Mupenzi Fabrice, madame nyina w'umuntu Sociono. Naho urwego rw'ubujyanama rurimo bwana Kayumba Julius, bwana Rugero Ndoli na bwana Bakame John. Aya makuru turayakesha itangazo ry'ubunyamabanga bukuru. Sandra, ngo washoboye kuvugana n'umwe mu bagize akanama gakuru? Nibyo koko Murenzi. Navuganye na bwana Mugenzi Emmanuel, umwe mu bagize akanama gakuru kandi wari ugasanzwemo. Bwana Mugenzi Emmanuel, tuguhaye ikaze ku baryankuna TV. Yee, murakoze Sandra, murakoze kumpaka kanya ko kuza kuvugira kuri televiziyo ikubitira ikinyoma hakubuye, televiziyo y'urugaga nyarwanda ruharanira igihango cy'igihugu abaryankuna. Mbanje kugusuhuza, ngasuhuza n'itsinda rikuru ry'abanyamakuru. Nkongera ngasuhuza abanyarwanda bose batwumva ndetse n'abazatwumva mu minsi iri imbere.
nkabansuhuza abanyarwanda aho bari hose ku isi, nkabansuhuza cyane cyane abaharanira kugira ngo igihugu cyacu cyongere cyuburuke, nkabansuhuza abo bose bari gucura busfuni na buhoro ariko mbihanganisha mbabwira ko nta mvura idacya. Murakoze. Bwana Emmanuel Mugenzi, mushaka gusobanurira abadukurikira icyateye amavugurura. Nubushobozi buke ku bari basanzwe bari mu myanya cyangwa n'izindi mpamvu. Urakoze Sandra, nagira ngo nongere ngushimire aka kanya ko wongeye kumpa kandi umbajije ikibazo cyiza. Icyateye amavugurura rero ntago ari ubushobozi buke, ntago ari ubushobozi buke nk'uko wenda ubimbajije, oya, ahubwo uko urugaga rugenda rukura niko rukenera imbaraga nyinshi, niko rukenera kugira ibintu byinshi rugomba kugeraho. Ni muri urwo rwego urabona ko abategarugori twashoboye kubazamura mu nzego, abategarugori bashoboye twashoboye kugenda tureba tubazamura mu nzego. Ikindi kigaragara ni uko hari ingufu nyinshi zigenda ziyerekana ko dufite urubyiruko rw'abasore n'inkumi rushoboye, akaba ariyo mpamvu ubu kugeza uyu munsi wa none aribwo tugenda twongera ingufu. Ntago rero ari ubushobozi buke kuko abenshi bose baragenda barimo, ahubwo ni imyanya twagiye twongera kugira ngo ingufu zirusheho kwiyongera kandi buri muntu wese arusheho gukora ibyo ashoboye neza. Urabona ko uko urugaga twe dushaka kurukora, ntago urugaga rwubaka abantu, urugaga rurashaka kubaka system nziza yo gukora ku buryo uwo ari we wese wajya aza ashobora kurukoreramo ku buryo bworoshye. Icyo kibazo rero ndumva ntago nagitindaho cyane, gusa ubushobozi namwe muzagenda mubureba ko aho abantu kugira ngo bakore akazi mu gihe kirekire, ahubwo uzasanga abantu bagabanye imirimo noneho bakayikora mu gihe gito kandi bakayikora neza, cyane cyane ko twifuza impinduka yakorwa vuba. Murakoze. Bwana Mugenzi, Kasia Ntamuhanga ni umwe mu baryankuna w'umushumi, none yahinduye umwanya agiye gukorera muri komisiyo y'itangazamakuru, byaba ari nko kumuhana, mwabidusobanurira? Yego, urakoze Sandra, kongera kumbaza ikibazo cyiza. Icyo kibazo umbajije ni cyiza cyane. Uragira uti Kasiye Ntamuhanga yamanutse kandi ni umwe mu baryankuna w'umushumi. Kuba umuryankuna w'umushumi rero, umuryankuna w'umushumi icyo baharaniraga ni ukugira ngo ibintu birusheho kugenda neza. Nagira ngo mbanze nkwibutse ko Kasiye Ntamuhanga ni umunyamakuru wabigize umwuga, ni umuntu ufite experience mu bunyamakuru, ni umuntu wategetse radio ndetse akaba na directeur, ku buryo ni uburyo bwiza bwo kunoza imikorere. Kubera ko twebwe ntago dushaka guhama tuvuga yuko tuzahama dukora ibintu bitajya imbere, niyo mpamvu turushaho kunoza imikorere y'itangazamakuru. Ni muri urwo rwego rero Kasiye yagiye mu mwuga we, ni nayo mpamvu dushaka kubabwira tuti twebwe turicara buri munsi tukareba tukavuga tuti umuntu tugenda tumuha ikintu ashoboye kurusha ibindi, kuko burya iyo ushoboye ikintu kurusha ibindi nibwo ugikora neza kurusha kugushyira mu kintu kuko mu kintu utumva neza. Hari ibintu nyine ushoboye ariko hari ibyo ushoboye kurusha ibindi. Ubwo rero muri urwo rwego rwo kunoza itangazamakuru ni imigambi miremire y'abaryankuna dufite, kuko ntago dushaka guhama. Murabona uko igihugu cyacu giteye, umuturage baramukenesheje ku buryo adashobora kubona n'amafaranga 200 yo kuba yagura MBs. Izi nkuru rero zitangwa kenshi zumvwa n'abantu bamwe, ku buryo icyo dushaka ni ukugira ngo tugeze itangazamakuru kuri wa muturage wo hasi ashobore kumva. Nk'uko tubabwira ngo ni impinduramatwara, tugomba kubanza gukangura umuturage akabanza akamenya uburenganzira bwe. Tugomba gukangura umuturage kugira ngo turusheho kumwumvisha uburenganzira bwe, umuturage amenye uburenganzira bwe, amenye aho bugarukira. Kubera ko iyi ngoma yabacuze bufuni na buhoro ibabwira ibintu bicurikiranye, nta kintu na kimwe cy'ukuri kibabwira. Noneho rero ifunga, hari ukuntu ifunga itangazamakuru ku buryo hari ibintu bimwe bitagerayo. Ni muri urwo rwego rero dushaka kunoza itangazamakuru tukageza kuri buri muturage wese, kugira ngo dushobore kwigisha buri muturage, duhindure imyumvire, iyi myumvire yo kumva ko
umuntu adashowe kumva ko umuntu tuzategekwa n'umuntu umwe kumva ko bagukorera ibibi ugaceceka kumva ko bagukorera ibibi ukaramya iyi myumvire niyo tudashaka rero turagira ngo turusheho kunoza itangazamakuru kandi mwese ngira ngo abazakurikira nibwo muzabibona ntago rero Kasiye nta muhanga yamanutse nk'uko mubikeka ahubwo Kasiye nta muhanga agiye gukora akazi gakomeye cyane ko kugira ngo itangazamakuru rishobore kugera kuri wa muntu wo hasi uri keneye kuryumva bwana mugenzi ibyo bivuze ko mu yandi mavugurura arimo ushaka kuzamanuka Sandra urongi urakoze kumbaza bati nawe mu mavugurura ataha uzamanuka ntago ndinda kamavugurura ataha manuka ahubwo rimwe na rimwe nanjye iyo mbonye umwanya ndi gukina ntago ndindira ko ndinda gutagangara kuzageza igihe ndinda kumanukira ariko ndabizi ko hari abasore n'inkumi bashoboye hari abasore biterwa nuko ubucyumva ingufu ubucyumva icyo ugomba gukora ntago mu baryankuna harimo kamara uko nakubwiye ko dukorana nanjye ubwanjye ntagari ukuvuga ngo nkora genyine akazi nkora cyangwa se dukora mu rugaga tugakora ntago tugakora turi umuntu umwe ni nayo mpamvu dufite iriya system yo gukora buri muri nzego dukoresha urwego bita triumvira ni urwego rwo gukora abantu batatu kugira ngo batazagira umuntu umwe wibeshya agafata icyemezo ni nayo mpamvu rero kenshi ibyemezo byacu biba byagiwe impaka tuba twashoboye kubyumvikanaho nta kamara mfite rero nta nubwo ngomba kuvuga ko buri gihe ngomba kuba ndi mu kanama nshobora kujya ahandi nshobora gusa icyo nzi cyo nzakorera abaryankuna muri impindura matwara gacanzigo mbifitemo uruhare rero si ngombwa kuba kumva ndi mu kanama gakuru aho nzaba ndi hose nzakora ibyo nshoboye nkuko no muri aka kanama gakuru atari gena nababwira ko ari kamara nkuko nababwiye ko dukora mbese nk'ikipe ndi mu ikipe y'akanama gakuru ariko ntago arije kamara ndaba nkabambizeza rero ko igihe cyose icyo naba nshoboye nzagikora ahariho hose si ngombwa ko mba mu kanama gakuru cyangwa ngomba kuba handi aho nzaba ndi hose ngomba kuba ndi gukora nta byo kumanuka rero nta nibyo kuzamuka uko nababwiye dukora turi ikipe kandi buri kipe yose igakora neza dukurikije ko tugomba guca n'uyu muco kumva ko umuntu ngo runaka byagenze gutya nta runa uko nkubwira ko yeritsita amasarira uko yukuboko kubabaye ubyumvira mu mutwe ibintu byose tugomba kumva ko abantu bagomba gukora na tukumva ko buri kintu cyose kigomba gukora kuko ikindi gihari niyo mpamvu rero nkangurira n'abanyarwanda gutangira kwitoza umuco rwose wo kumva ko ibintu byo kuvuga ngo urategeka urayobora uragira ibiki bakwiye kubyumva abantu ubwo bakwiye kumva bakamenya ko abantu bagomba gukorana nibyo natangira gukangurira abantu kandi abantu bagatangira no kubyitoza nkuko nkubwira ko twebwe turi abantu tutazigera turebera turagira ngo dutangire gutoza abanyarwanda umuco mwiza wo kugira ngo bakorane mu bwubahane no mu bwumvikane murakoze bwana mugenzi murakoze cyane abantu batari mu rugaga rw'abaryankuna umuntu yasanga ari nabo benshi hari abitiranya urugaga na bwana nta muhanga kazi cyangwa mubona nk'inkingi yarwo ntabwo ibyo bibateye impungenge ko bataza kumva aya mavugurura Yesanda wakoze kumbaza iki kibazo uragira uti abantu batari mu rugaga babyumva hanze bitiranya abaryankuna na Kasiye nta muhanga nabikomojeho nagerageje kukubwira ko Kasiye nta muhanga kuba umuryankuna w'umushumi ntago bivuze ko Kasiye ari ugize urugaga kandi nagira ngo mbanze mbamenyeshe ko buri gihe kuba icyo bita umuryankuna w'umushumi nongera mbibasobanurire ni ukuvuga ngo mambure fondateri w'ikintu kuba rero mambure fondateri w'ikintu iyo umaze kuba mambure fondateri w'ikintu icyo kintu kiza ubushaka ko kizakurikizwa n'abantu bose ntago rero kuba Kasiye nta muhanga ari umuryankuna w'umushumi bivuze ko ari we kamara ni nayo mpamvu yubatse icyo bita ideology ikintu mbese abantu bagomba kugenderaho niyo mpamvu igihe bari babafunze bose bari bazi ko abaryankuna bapfuye bashize ariko uzi ko babafungiye rimwe Kizito Kasiye nta muhanga na niyo mugabo Gerard ariko ntago abaryankuna bigeze bahagarara ahubwo bose barahagurutse barushaho kunoza imikorere
ni nayo mpamvu ubona natwe twajemo ntago twitwara ariko kubera ideology zabo zari nziza barangije kuzubaka ntaho rero tuzajya baryankuna ntago ari umuntu ahubwo abaryankuna ni ideology tukaba tuvuga ko twebwe tugomba kubura urwanda urwanda rwarubamye umunyarwanda yabuze ijambo bamucura bufundi na buhoro umunyarwanda aritwa ukashaka umunyarwanda aricishwa inzara umunyarwanda yabujijwe uburenganzira bwe icyo rero nicyo tugamije ntago rero impindura matwara ari umuntu umwe ahubwo impindura matwara nkaba nkangurira cyane cyane urubyiruko usibye ko tutari n'urubyiruko gusa harimo n'abashesha kangwe cyare cyare batugira inama banatubwira amateka dore ko abaryankuna benshi ari urubyiruko ruto rutigeze rumenya n'ikintu na kimwe amateka rukunda kuyabaza abakuru bayazi nkaba nkangurira umuntu wese rero ko bahubwo baza tukifatanya muri iyi mpindura matwara gacanzigo imiryango irakinguye kuri buri bose ntihazagira uvuga ngo iki kintu ni cyarunaka nanjye nk'uko nabisobanuye nanjye Emmanuel umunsi nzaba ntarimwo ntago bazavuga ati Emmanuel ko yarari hari akaba ari wowe nari nkurikimo oya ntago ari byo ahubwo umuntu wese agomba kuza akubaka igihugu akumva ko nta wundi muntu bimubereyemo banza uhaguruke ubwawe numara guhaguruka uzamenya ko umusanzu wawe ufite akamaro uzamenya ko hari ikintu uri gukora ariko wahagurutse ukaza ukabijyamo ubwo rero tukaba tubabwira ati imiryango irakinguye ntago rwose ntihazagira utekereza ko uru rugaga ari umuntu runaka oya ahubwo urugaga ko nababwiye ni ikipe ni ibitekerezo kandi intego yacu tuzayigeraho tukaba tuniteguye ko n'ubundi butegetsi bushoboye guhiba hari ubutegetsi buhindutse bugahirahira bugashaka kongera gucura abaturage bufundi na buhoro tuzaba duhagaze ni ukuvuga ngo turagira ngo tuzubake umuco mwiza wo kongera guca kuvuga ko ibintu abanyagihugu bagezemo bizahama ari gatebe gatoki ahubwo turagira ngo duce iyi nzigo iri mu banyarwanda intambara umunyarwanda rwana n'undi duca kara duce ikintu cyose kivangura abantu twumve ko turi kumwe ibyo bintu rero bigomba gutangirira mu rubyiruko ari nayo mpamvu tubakangurira cyane cyane urubyiruko kuza rukareka imico mibi yo kugendera mu ngengabitekerezo bashobora kubabwira ahubwo muze dutangire turebe neza ko igihugu kigomba kubuka kikamera nk'ibindi bihugu byose byanyuze mu mateka agiye atandukanye ariko byayavuyemo birubaka bishobora gutera imbere bigeze kure kubera ko byarenze iyo ntera y'amacakubiri ayariyo yose ubwo rero nkaba nakangurira abantu bose rwose kutugana imiryango irakinguye murakoze gana mugenzi turabashimira kuba mwafashe umwanya wo kudusobanurira amavugurura n'ikindi gihe tuzabakenera tuzabahamagara ariko mbere kubasezera akaba ari nacyo kibazo cya nyuma murabona ruwe musaruro aya mavugurura azatanga urakoze Sandra urakoze aka kanya mu mpaye ko kongera kuza kuganiriza abanyarwanda uragira uti aya mavugurura ubona hari umusaruro muyitezemo cyangwa se hari umusaruro azatanga aya mavugurura azatanga umusaruro kuko twe ibyo tugenda dukora kenshi tugenda dupima ku munzani tukareba niba uyu munsi mwari abantu icumi mukagira ibyo mugeraho ejo mukongera mukaba 20 none tukaba tumaze kuba isizi ry'abantu kandi bafite responsibility zigiye zinyuranye urumva akazi ahubwo kagiye koroha kagiye no kwihuta turagira ngo tubabwire ko izi mpindura matwara ni ibintu cyane cyane biha n'ingufu kubera ko ubwo nk'uko nabitangiye mbivuga kera abategarugori ntago babyitabiraga ariko ubu ngubu urabona ko mu myanya ifata ibyemezo bamaze kujyamo turifuza ko mu minsi iri imbere hubwo bazarusha umubare abagabo barimo kuko burya abategarugori iyo bagiye mu bintu kenshi babijyamo neza kandi bakabijyanamo ingufu zabo zose turifuza rero ko uko iminsi igenda ishira ariko bazajya bagenda bitabira ibi bintu kandi tukaba dushima ko uko iminsi ishira tugenda twunguka ingufu turagira ngo ubutaha twebwe rwose
turemeza ko ibibazo uko bizajya bigenda bibana byinshi tuzajya tubona ababifitiye igisubizo. Ubwo rero tukaba nta shiti twitegura kandi twizera ko izi mpinduka tugenda dukora zigenda zitanga umusaruro. Murakoze. Murakoze cyane Bwana Mugenzi Emmanuel. Aya makuru atariho umukungugu n'ahandi bayasanga atari ku baryango na TV. Kora subscribe, uduhe like, ukore share, unatanga igitekerezo cyawe. Ubundi udukurikire kuri Facebook yacu RANP abaryanguna no kuri Twitter ati abaryanguna. Ushobora no kutwandikira kuri email yacu abaryanguna@gmail.com. Ahasigaye kurikirane niyumvire uko baryanguna akubitira ikinyoma akuye n'akoropye. Reka dukomereze amakuru yacu mu karere ka Ruhango, aho umunyamakuru wacu akorera Emmanuel Nyemanzi yatugejejeho amakuru ya Mutabazi Ferdinand wo muri Green Party waburiwe irengero kuva kwa gatandatu. Murenzi Sandra, amakuru yageze ku ijisho ry'abaryankuna nuko Mutabazi Ferdinand uvuka mu karere ka Karongi mu ntara y'Uburengerazuba yaburiwe irengero kuva kwa gatandatu tariki ya 21 Gushyingo 2022 nijoro. Mutabazi atuye mu kagari ka Kabutare, umurenge wa Ruhango, akarere ka Ruhango, intara y'Amajyepfo. Uwo musore warangije muri kaminuza y'u Rwanda Butare n'umuyobozi wa Green Party. Uyu musore ukora akazi k'ubucuruzi mu Ruhango, afite ubukwejo bwo kwezi kukoza 2022. Muri Mutarama 2022 uyu musore yagaragaye mu gikorwa cyo gufasha abacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi, aho yagize ati "N'ubwacu twabitekerejeho ni umutima dusanganywe wo gufasha. Twahereye hano mu murenge wa Ruhango dutuyemo ndetse tunakoreramo. Ni byiza kuyo hari icyo urusha umuturanyi umufasha ukamwegera, niko kubaka umuryango nyarwanda." Umuryango we n'inshuti ze zifite ubwoba bwo kumutabariza. Frank Habineza uyobora ishyaka Green Party kuri uyu munota ntacyo arabivugaho. Birayo ibyo ntibiba amaraso. Niba ari inzego za polisi zimufite, byaba byiza zimenyesheje umuryango we. Kaneza, be Kane, endajya kungurira isukari kwa Mariana. Umva mama, noneho kwa Mariana abakozi b'umurenge nibashyizeho ibigufuri bitatu bipima nk'ibiri cumi kimwe kimwe. Ngacururiza hano hatemewe ngo n'ubuziranenge ni ntabwo ngo yatinze no kwishyura ipatante n'umusanzu w'isuku n'uw'irondo n'uw'uburezi. Hari n'undi nibagiwe. Ye baba we, ni byinshi cyaho mama. Ngo yananiwe no kubaka inzu ibereye ijisho yo gucururizamo, bahita bakubita ibigufuri. Ariko ubu butegetsi tuzabukamana yerara. Yewe zaba mbarire niko, ubwo izo miliyoni Mariana yazikura he? Yamye yishabikira kuva akiri muto. Ubwo nibamushubije ku isuka ntibirangiye, noneho manuka ujye kwa Mutemberezi urebe ko bafunguye abarihugurira. Mutemberezi yala, mva noneho mama. Mutemberezi ejo baramufunze, umugore we na wa muhungu wabo mukuru bagiye kumushakisha, ntibaragaruka ntibaramubona. Ni Mutemberezi gusa se sha mwana wa? Dore abantu agahishye baraye rwantambi bicajwe hasi n'abapolisi ngo batinze gutaha, abandi bararira gusenyerwa, abandi kwamburwa ibyabo, abandi gufungirwa ubusa. Yewe igihugu cyose kiraramukwa, iri shyano n'indu zaryamurura ku Banyarwanda. Hari aho bizagera bibe ngombwa yuko kugira ngo twikure mu bibazo turimo bisaba ko hagira abapfu. Nihashaka hazasigara umuntu umwe, ariko tuzakomeze tube twe kugeza igihe tuzazukira. Abazabaho bazabaho ari abantu bacu. Dukomeje kubana namwe muri aya makuru yacu ku Baryango na TV. Inkuru yacu ya nyuma ni isesengura ryibaza niba Leta ya Kagame ikoresha itekinika yahaye akazi TDMTM uzwi kudakozwa itekinika n'ibisa naryo n'abazashobokana. Mucyo
Ku itariki ya 11 Ugushyingo 2020 Internet ya uzwi ku isi nk'umwe mu birabura bashoboye kugirirwa icyizere ngo ayobore ikigo gikomeye Burayi aho yayoboye banki yitwa Credit Suisse imyaka 5 yose yagizwe umuyobozi w'ikigo gishya cyo mu Rwanda cyitwa Rwanda Finance Limited. Uyu mugabo w'impuguke ukomoka mu gihugu cya Cote d'Ivoire yasezeye ku buyobozi bwa banki ikomeye mu gihugu cy'Ubusuwisi nyuma yo kunanizwa n'abakunda amafuti n'itekinika bongeyeho n'ivanguramoko rishingiye ku ruhu bari bafite ijambo rikomeye muri iyo banki. Agatsiko kamuteye imbone ubwo yatangaga umusanzu we mu itsinda ryari ryashyizweho ngo rifashe umuryango wa Afurika yunze ubumwe guhangana n'ikibazo cy'ubukungu mu gihe cy'icyorezo cya COVID-19. Usibye kuba agomba no kujya ahembwa akayabo yaba azashobora gukorana n'agatsiko gakoresha itekinika kakirirwa karatirisi imva isize ingwa inyuma. Nibyo tugiye kubagezaho muri iyi nkuru icukumbuye. Mbere ko turi amateka ya Bwana TDM TM, reka turebe ikigo agiye kuyobora ari ikigo ki. Rwanda Finance Limited ni ikigo cya leta gishya gifite inshingano zo guteza imbere ndetse no kumenyekanisha ikindi kigo cyitwa Kigali International Finance Center, ayo magambo magufi KIFC. Iki kigo ni impanga RDB Rwanda Development Board ifite inshingano zo gushishikariza abanyemari gushora imari yabo mu Rwanda, aho KIFC yo ifite inshingano zo gushishikariza abanyemari kuyashora ku nyungu z'u Rwanda cyangwa za Afrika no guhimba akazi k'inzobere mu bukungu nabwo ku nyungu z'u Rwanda n'iza Afrika. Kugira ngo byumvikane neza, abanyamari mu bihugu byinshi bazajya baza kugura service no gushora imari mu Rwanda, icyo kigo kibafasha gushora imari haba hanze cyangwa mu Rwanda. U Rwanda na Afrika bungukiye mu service n'imufuragiro ari byo bita komisiyo. Bamwe mu banyamigabane ba KFC na abanyafrika. Murenzi wabwira badukurikira uko Tidjane Thiam ageze mu Rwanda. Tidjane Thiam yeguye muri Banque Credit Suisse mu kwezi kwa Gashyantere z'uyu mwaka. Nyuma yaho yakoreye ikigo cyo mu gihugu cy'Ubufaransa cyitwa Kering mu gihe cy'amezi abiri. Uyu muntu uzwi nk'inzobere mu bukungu kandi ukunda Afurika yinjiye mu itsinda ryo gushakira igisubizo ubukungu bw'umuryango w'ubumwe bwa Afurika mu gihe cya COVID-19. Muri iryo tsinda yakoranye na Ngozi Okonjo Iweala, Trevor Manuel na Donald Kaberuka. Ni muri urwo rwego yafatanyije na Paul Kagame kuyobora itsinda ry'akazi ryo gukumira icyorezo COVID-19 ku itariki ya 5/2020. Aha birakeka ko ari bw'abayobozi b'u Rwanda batangiye kumurambagiza. Uyu Tidjane yahoze ari minisitiri w'igenamigambi mu gihugu avukamo cya Cote d'Ivoire hashize imyaka 20. Nyuma yo gukorera umuryango w'umwe bwa Afurika yongeye gusubira muri politiki y'igihugu cye, aho yagiye ku ruhande rw'abatavuga rumwe n'ubutegetsi mu matora aherutse. Ayo matora arangiye arasanwa ataratsindiye manda ya gatatu. Uyu Tidjane Thiam azwi nk'umuntu uz'ubwenge buri hejuru y'ubwa benshi, kuko mu myaka 58 y'amavuko gusa amaze kugera kuri byinshi, hakiyongera ko afite impamyabumenyi ya ingenieur yavanye mu ishuri ryo mu Faransa ryigwamo n'ibihangange ari ryo Polytechnique de l'École des Mines de Paris. Urakoze murenzi, reka mucyo tugezeho akazi yakoze muri Banque Credit Suisse. Sandra Tidjane Thiam yatangiye kuyobora Banque Credit Suisse mu mwaka wa 2015, yashoboye kugoboka ubukungu bw'iyo banki nubwo mu myaka ya mbere ingaruka z'ingamba yafashe hakiyongeraho n'ingaruka zahuriranye n'ingamba mbi z'abamubanjirije. Imibare y'inyungu za banki yari munsi ya zero, ariko guhera mu mwaka wa 2018 imibare yasubiye iburyo, aho banki yongeye kunguka. Ingamba yafashe ntizanejeje abayobozi bamwe kubera guhagarika ibikorwa bimwe cyane cyane ibyo gushora imari mu bintu bishobora gutera ingaruka mbi kuri banki cyangwa se bikaba byasebya izina ryayo. Ikinyamakuru dukesha inkuru icukumbuye kuri Tidjane Thiam gihamya ko ukwegura kwe kwaturutse ku buhezanguni bushingiye ku ibara ry'uruhu ryamukorewe, gishingiye ku biganiro cyagiranye n'abamuba hafi.
icyabyanditse gutya. Ibiganiro twagiranye n'abantu 11 bakoranye bya hafi na Bwana Tiamo muri Credit Suisse ndetse n'abandi bantu 5 bamuzi bya hafi, abakiriya, abantu bo mu muryango we n'abashoramari bavuze ko ibara ry'uruhu rye ari ikintu cyiganje cyane muri manda ye, rikaba ryarakoreshejwe mu gushyiraho umwuka watumye yegura mu buryo butunguranye. Icyo kinyamakuru gikomeza kivuga ko mu Busuwisi Tijane Tiamo abantu batigeze babona ko yari mu mwanya we byaturukaga kwivangura ruhu, urwangano cyangwa kutihanganirana. Urakoze mu cyo kutubwira uko Bwana Tiamo yaje kwegura. Mbere yo kureba imbarutso nyirizina ari ukuvuga ubutasi bwakorewe uwitwa Bwana Khan, reka Murenzi atugezeho icyavanye Bwana Khan muri Banki Credit Suisse. Sandra, ubundi bavuga ko gusabana n'abantu umuntu akorana nabo bishobora kuvamo ikintu cyiza cyangwa amatiku. Bwana Khan yari umuyobozi w'ishami rya banki ricunga iby'umutungo muri Banki Credit Suisse, arakunyarukira gura inzu hafi ya Bwana Tiamo wari umuyobozi wa banki. Tiamo nawe yahise atera ibiti kugira ngo Khan atazajya amubonera mu rugo. Mu kwezi kwa Mutarama 2019, Tiamo akoresha umunsi mukuru we atumira umuturanyi we ndetse n'uwo bakoranaga ari we Khan. Khan ahagezeyo atongana n'umugore wa Tiamo kuri icyo kibazo cy'ibiti. Havuga ko abagabo bombi biherereye bakaganira bakagaruka Bwana Khan agahita ataha mu buryo butunguranye. Abo bayobozi bombi babitse ibanga ry'ibyo bavuganye, ariko nyuma y'igihe gito Bwana Khan yasezeye muri banki ya Credit Suisse ajya gukorera UBS ihanganye ku isoko na Credit Suisse, ibyo biteza ikibazo. Urakoze Murenzi. Ibyo abagabo bombi ntabwo byaje kurangiriraho, kuko mu kwezi kwa Nzeri haje kuvuka ikibazo cy'ubutasi kuri Bwana Khan cyiswe Spygate. Mucyo yatugezaho? Nibyo koko Sandara, mu kwezi kwa Nzeri 2019, Khan n'umugore we bagiye kurya muri resitora babona ko hari umuntu bagendaho. Khan yahise aparika imodoka ajya kureba uwo muntu amubaza ibibazo, bigeze ubwo havuyemo amahane yavuyemo no kurwana. Yasanze yari umutasi w'ikigo Suisse Investigo. Khan yahise ajya kurega amaperereza atangira harimo n'irya Banki Credit Suisse. Icyamenyekanye nuko Pierre Olivier Bouwe, umuyobozi wa kabiri wa banki, yemeye ko ari we watumye ubwo butasi kubera akekaga ko Khan yazaga gutwara abakozi ba banki kugira ngo bahabwe akazi ahandi. Iperereza ryerekanye ko Tiamo ari umwere, ariko kubera uwari umwungirije Pierre Olivier Bouwe bari barakoranye mu kigo babanjirijemo, nyuma akamukurikira muri Credit Suisse, izina rya Tiamo ryarahanduye. Sandara, icyo kibazo cy'ubutasi ku bakozi cyateye ikibazo gikomeye mu Busuwisi, cyane cyane cyanduza ishusho ya banki ubundi yari isanzwe ari ishema ry'igihugu. Umwe mu bantu wari wagize uruhare mu guha kontara ikigo cyakoze ubutasi byarangiye yiyahuye. Byarangiye kandi umuyobozi w'akanama kayobora banki Bwana Lonhere asabye imbabazi ku mugaragaro umuryango wa Khan n'abaturage bo mu Busuwisi. Uretse umuryango wa Khan, basanze n'abandi bakozi ba banki nabo barakorewe ubutasi. Urakoze Mucyo. Ingaruka z'ibyo ni uko Bwana Runa yahise atangira gushakisha uzasimbura Bwana Tiamo binasohoka mu itangazamakuru. Bwana Tiamo yashyigikiwe na 3 banyamigabane bakomeye, harimo Abanyamerika 2 n'Umwongereza 1, ariko umubare ntiwari uhagije. Nuko ku itariki ya 7 Gashyantare umwaka wa 2020 Bwana Tiamo yatangaje ko yeguye. Bwana Tiamo nk'umuyobozi nshingwabikorwa wa banki yarahagarariye inzego zose, kandi akaba ari we ubazwa ikintu cyose cyabaye muri banki. Kuba umwungirije yarakoze ibintu abimuhishe harimo ikibazo. Murenzi, kuki ibyo bitagombye kumuviramo ingaruka zo kwirukanwa? Mu gusubiza icyo kibazo, ikinyamakuru New York Times cyerekanye ko ku rwego yari ariho hari abandi bayobozi bakoze amakosa nk'aye cyangwa yaruta ariko ntibirukanwe. Urugero ni Jamie Dimon, umuyobozi nshingwabikorwa wa banki JP Morgan, utarashoboye kugenzura umukozi w'umwe wahombeje banki amafaranga arenga miliyari 6 z'amadolari, banki kandi yacibwa ihazabu rigera kuri miliyari y'amadolari bikarangira atirukanywe.
Vahi Obanyi yongeye gutanga ihazabu ryenda kugera kuri miliyari y'amadolari nyuma yuko bimenyekanye ko batekinitse ikiguzi cy'amabuye y'agaciro. Bwana Dimo aracyayoboye banki JP Morgan. Ibyo birashimangira ko Bwana Tiamo yazize ibara ry'uruhurwe. Reka nkomeze Bwana Murenzi tureba uko Bwana Tiamo ari umuntu uwihagazeho. Mbere yo kugenda Bwana Tiamo yatangaje ibyo yagezeho, umunyamakuru yatangiye kumubaza ikibazo avuga ko strategy ya Bwana Tiamo yari nziza ariko ko uburyo bwe butanogeye benshi. Amubaza nimba byari kugenda ukundi mu Bwongereza cyangwa mu kindi gihugu. Bwana Tiamo yamusubije atararangiza ikibazo cye agira ati "Nduwo ndi we nkuko navukanye ukuboko kw'iburyo sinshobora guhindura ko ariko nkoresha. Niba abantu badakunda abakoresha ukuboko kw'iburyo ubwo ni ikibazo. Icyo nicyo navuga kuko sinshobora guhindura uko nkoresha akaboko k'iburyo." Reka dusoze inkuru twibaza niba Bwana Tiamo gihangange mu bihangange bigaragara ko atihanganira amafuti kwa akunda umucyo no kugendera ku murongo mwiza niba igihe azamenya iby'agatsiko ka FPL iby'amatekinika niba azihanganira gukomeza gukorera mu Rwanda. Ubundi ni ikintu cyiza ku muntu uri mu rwego rwe akorera mu Rwanda. Abanyarwanda twese twagombye kubyishimira ariko nk'abantu tuzi ukuri kw'agatsiko icyo baje nuko ishusho ye ishobora kuzandurira mu Rwanda. Ubundi Bwana Tiamo yaherukaga guhembwa mushahara wenda ugera kuri miliyari 11 na miliyoni 6 z'amafaranga y'u Rwanda. Mujye bizwi ko kugira ngo umuntu yemere akazi gashya abanza kureba ko umushahara ahembwa uri ku kigero cy'uwo yari afite. Umuntu yabara kwibaza amafaranga leta y'u Rwanda izamuhemba kandi niba ubukungu Rwanda buyemerera. Tumwifurije amahirwe mu kazi kagashya nuko yakomeza kugendera ku murongo we wo kugendera mu kuri. Naho dusoreje amakuru yacu dushimira itsinda rigari ry'abanyamakuru ryaduteguriye. Amakuru yacu uyu munsi mwagejwe nanjye Uwera Centre mfatanyije bagenzi banjye Muco Didier na Murenzi Honore, mbone no kubashimira naho ubutaha.